Mu karere ka Nyanza mu murenge wa Rwabicuma haravugwa inkuru itari nziza. Ni inkuru y'incamugongo aho umusore wibanaga mu nzu ya wenyine irakekwa ko yishe se umubyara abapfuye ibijumba. Nyakwigendera ni umusaza wari ugeze mu kigero cy'imyaka 64 yitwaga Ndagijimana Rimereki. Yari atuye mu mudugudu wa Ndago aha ni mu kagari ka Runga mu murenge wa Rwabicuma. Makuru ashyira umunyamakuru BTN TV ni uko ngo tariki ya 12 Gicurasi 2024 ahagana saa 2 ninjoro. Uyu musaza ngo yasanze umuhungu we witwa Murwanashyaka Ernest imyaka 42 amusanze mu murima w'ibijumba ari gukura ibijumba abyibase. Uyu musaza ngo yatangiye kumutera amabuye ngo arekere gukomeza gukura ibijumba bye. Murwanashyaka Ernest nibwo nawe yaje gufata amabuye maze atangira kuyatera se umubyara. Ibuye rimufata mu mutwe uyu musaza ngo akigera mu rugo rwe yahise yikubita hasi ubundi ahita apfa. Bapfuye ibijumba agiye gukura mu murima hamusanze arabikura nyine agiye kubimwamba urugo niko kugusere amutere ibuye twayimenye bitewe nuko agiye kumukuma ku ruhande rw'izi migozi amutere ibuye arakomereka arizana ava muri uwo murima agera hano nta kabazo afite bigeje nimugoroba aratembeza ahinda umushyitsi n'umwana we w'imfura. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV batuye muri aka gace mu gihe bari gushyinguranya kwigendera bavuze ko ngo bababajwe cyane n'iyi nkuru yo kubona umwana yicira se umubyara. Nubwo bavuga ibi bamwe mu baturage batuye muri aka gace bemeza ko ngo uyu Murwanashyaka yagaragaraga nk'umuntu ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe agakeka ko uburwayi yari afite ari ubwo bwatumye atera se amabuye mu mutwe bikamuviramo urupfu. Ariko yari afite ikibazo cyo mu mutwe agombye kuzaho ubuvuzi bakamuvura yatazahotera n'abantu. Ubusa afungiye byo ngo yanabyutse akaza mu rugo kuko nabyumvaga arangije ubwo bamujyana kwa muganga nabyuriye mukecuru uvuga ngo nta burwayi afite yazaga no mu baturage hose akagenda yangiriza abantu b'abaturage yari umurwayi pe njye mbona bamwitaho bakamuvuza kuko atitaweho ngo avuzwe n'ubundi azaza bamare bamaranye igihe kirekire na mbere bahoraga baserera ubwo rero umunsi wa finali nyine wageze uvuye mu mutwe ariko n'uwo musaza nawe yabanje kuri mutera mu rubavu undi nawe araritora rimutera mu muso avira imbere nubwo aba baturage bavuga ibi nyina umubyara we si kabibona kuko avuga ko ari umwana we yibyariye kandi amuzi neza. Avuga ko ngo ingeso yo kwiba uyu musore ngo ayisanganywe dore ko ngo n'ikintu bagitunze muri aka gace aho usanga ngo agurisha utuntu twose kugeza aho ngo yaje gucyocyorana na se umubyara nabwo ngo ari mu murima w'ibijumba ari kubyiba ajya kubigurisha. Avuga ko ngo umwana we nta kibazo cy'uburwayi afite kuko ngo ahubwo atangira guteza amahane ari uko ngo yasomye kuri Kamanyinya. Oya ntabwo arwaye byose abikora ari muzima abikora ari muzima ntabwo ni muzima muzamukurikirane kuko nanjye mumufunguye yazahita abaturage bo batuye muri uyu mudugudu wa Ndago bo siko babibona barifuza ko ngo uyu Murwanashyaka Ernest uri mu kigero cy'imyaka 42 wafashe amabuye akayatera se bikamuviramo urupfu. Bavuga ko nubwo yatawe muri yombi ngo hazabaho kubanza bakamusuzuma ngo bakareba ko yaba afite iki kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe ngo basanga nabwo akabona gushyikirizwa ubutabera kuko abaturage batuye muri aka gace bo ngo basanzwe bamubona nk'umurwayi wo mu mutwe. Ni umusazi rwose ahubwo nifuzaga ko mbere yuko yinjira mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha babanza bagakurikirana ikibazo cyo mu mutwe basanga ntacyo afite ugakurikiranwa n'amategeko. Bibaye byiza yakurikiranwa n'abaganga b'inzobere kugira ngo bigaragare neza ko mu mutwe kuko n'ubundi dusanzwe tuzi ko ari umurwayi wo mu mutwe ngo urakurikiranwe n'abaganga b'inzobere byaba byiza. Byari amarira n'agahinda kenshi ubwo hashyingurwaga Ndagijimana Rimereki. Intimba n'agahinda yari nyinshi cyane ku baturage baje gushyinguranya kwigendera. Kugeza ubu ntacyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyanza bwigeze budutangariza byinshi ku by'iyi nkuru. Nubwo twagerageje kuhamagara ku murongo wa telefone ariko ntibigeze batwitaba. Mu butumwa bugufi twabandikiye babusomye nabwo ntibadusubiza. Igihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Kugeza ubu uyu Murwanashyaka
imyaka maze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB naho umurambo wa nyakwigendera ndagije Imana irimereki wo waje gushyingurwa kuri uyu munsi nyakwigendera asize abana batanu n'umugore we Imana imwakire mu bayo iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson aha ndi mu karere ka Nyanza ndi mu murenge wa Rwabicuma mu ntara ya Majyepfo Mbezi wacu ni mureo. Uyu mubyeyi witwa Nyirekimonyo Rurance utuye mu karere ka Gasabo umurenge wa Kinyamu kagari ka Kagugu avuga ko umwana we witwa Uwamahoro Aline Teta w'imyaka 10 yabuze kuwa gatatu tariki ya 8 Gicurasi 2024 aho ku isaha 11 z'umugoroba aribwo yavuye mu rugo bakaza kumenya ko yari yatwaye n'umukobwa witwa Tuyishimire Fifi usanzwe uzunguza icyayi mu gakiriro ka Gisozi ngo bitari ubwa mbere kuko iyi yari yibaye inshuro ya gatatu ati twari kumwe mu gakinjiro ati ndetse twagiranye no kuri fawe Atari ko tugiranye kuri fawe ati nasize ya ku mugore w'amagi ucuruza amagi 10 njewe ndigendera uwo mugore wo kuri fawe rero tumugezeho tumuzamukanye uwo mukobwa tumufashe nyine nk'umuntu ngo ajye kutwereka umwana wacu aho ari umudamu aravuga ati njewe uyu mukobwa bari kumwe nubwo uyu mwana yaje kunyaka icumbi yaje kunyaka icumba ajijisha ariko bari kumwe umukobwa yari ari harahagana hirya ariho yubitse umutwe umwana aza kunyaka icumbi namwirukana ngo amanuka atahe umwana atashye ageze hepfo umwana arongera aragaruka akingeraho mba mbonye abakira barampuza bamugijaho mbyibukiye kongera kureba nsanga wa mukobwa na wa mwana bagiye ntabo uyu mubyeyi yakomeza avuga ko Tuyishimire Fifi yaje gutabwa muri yombi agashyikirizwa RIB akanabazwa ariko ibimenyetso bikaza kubura bikaba ngombwa yuko urwego rw'ubugenzacyaha RIB rumurekura rukamutegeka gufasha uyu mubyeyi gushaka uyu mwana ariko kugeza amaginga ya akaba atakita abatelefone z'ababyeyi b'uyu mwana witwa Teta mujyana kuri RIB nyuma tumaze kumugeza kuri RIB baratubwira bakamubaza bikamuhama koko akabyemera ku mwana babonanye bakabonana mu gakinjiro bakagirana no kuri fawe ko yamubonye ariko ntawe yajyanye baramutegeka ngo nagende amfashe kumushaka kugeza nanuyu munsi kandi ni kuwa kane bambwiye ngo amfashe kumushaka njyewe niyo muhamagaye ntamfata nkeka ko ari bubiri inyuma nimba yaramujyanye ubwa mbere akamuma ubwa kabiri akamujyana kongera akamuma ni bubiri inyuma kandi akavuga ko babonanye akavuga naho babonaniye akavuga n'ahandi bongeye bakabonanira nimugoroba ni bubiri inyuma Tuyishimire Fifi avugana na BTN TV ku murongo wa telefone yemeza ko koko uyu mwana babonanye ariko atazi iherezo rye ngo kuko yamubwiye ko avuye mu rugo hari abantu bari kumwe agiye kureba ndetse ngo yamubaje impamvu atagiye ku ishuri umwana musubiza ko iwabo bamukuye mu ishuri kugira ngo abanze amenye ubwenge indi nshuro ya gatatu ni uwo munsi wo bavuga yaburiyeho nari ndatekereza mu gatsinzira kuko nsubije ibyayo arangije ndamubaza kubita kintu kiza cyo kitagiye ku ishuri arangije arambwira ngo uyatse ngo bambagize kujya ku ishuri ngo nzabanzemo n'ubwenge ngo maze icyumweru cyose neza arangije arambwira ngo hari abantu bari kumwe ngo agiye kubarira arakomeza nanjye ndimo bivuze ngo kuwa gatatu warahuye nawe nahuye nawe gutya pe ntabwo nzi ko twarahuye gusa warambwira ngo hari abantu bari kumwe agiye kureba ubu se ari hehe uyu mubyeyi yakomeza avuga ko kuba uyu Tuyishimire Fifi yararekuwe atari ubutabera yahawe kuko ngo uyu mukobwa byanze bikunze azaho uyu mwana wari ngo kuko atari ubwa mbere yarakuye uyu mwana mu rugo ndetse yari yaranamusabye ababyeyi be ngo kuko uyu mwana mukunda agatangaza ko bibaye byiza uyu mukobwa yakongera agatabwa muri yombi kuko byanze bikunze ari uza amakuru yaho uyu mwana wari ngo kuko yari yaranasezeranije uyu mwana ko azamutwara iwabo Nyagatare akajya kuhasura no kunywa amata nagasabye kugira ngo bamufate kuko ni wuzi kibyihishe inyuma atwereka aho ari yari yambaye umupira ujya kuba umuhondo ujya kuba w'akajosi kandi atari akajosi mfutse gutya n'akajipo karimo umukara n'umutuku k'agapurise na bodaboda z'umuhondo yigaga Gasave mu wa mbere mu wa gatatu primaire 0 7 8 6 5 9 142
ni impanuka yari ihitanye umuntu umwe abandi babiri barakomereka ubwo imodoka mu bwoko bwa fuso ifite ibirango bya RAF 289A yari iri mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara hazwi nko kuri National yaje gucika feri maze iboneza mu ngo ziri hafi y'umuhanda ibyaviriye mu umwe mu bagenzi bagendaga kuba yahasiga ubuzima nk'uko babonye impanuka babidutangarije ubwo baje bagana breakdown ivanamo nyine batapfa kuri rene yari ipakiye bayikuramo baza breakdown barayiterura nyine bayikuramo hasi hapfa umuntu umwe ako kanya abandi bakomeretse hakomeretse umwana umwe wese ugaragara na shoferi ariko umwana we yarari kumwe na mama wabo modoka umumana wa nawe mbe kuno mane narenda yaratereye agahinja ako wena okwera bamujyanye ona umuma nta kibazo yagize n'umwana ako gahinja uretse umwana we umutoya ufite nk'imyaka 7 gucyo wakomeretse wavonetse mu kuguru undi we n'umwana w'umuhungu bakomeza basobanura iby'iyi manuka kuko gihe urumva byabaye gucyo mpahagaze ariko wahise upfanitwa minigo araturutse n'ibaruwa ye yabuje mu nzira nuko yahise muta munsi y'umuhanda nyine aho yaguye ucyangije ibintu bifite agaciro kangana gute urebye ibyangiritse ni ukuvuga ngo yasenye inzu mbese ahantu yakubise ni inzu yasenye ariko ntiyasenye kwa ngo uhite igwa n'akapangu kari kayegereye ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru imyirondoro ya nyakwigendera yari itari yamenyekana wahitanywe n'iyi mpanuka Remy Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara.